ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe udakwema kubana n'umuco wacu TV hamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Imana ikomeze kurinda kandi guha umugisha. Yenda umushakamba muwitse ndi kumwe n'umuvandimwe Sentama. Uyu Sentama wiwe neza umushakamba muramahoro turamahoro yego tuje mu makuru yo ku itariki ya 11 z'ukwa 9 2024 amakuru y'ikinyarwanda ndetse mu masaha y'umugoroba. Yego. Muri aya makuru yacu rero tugiye kwibanda n'ubundi nk'ibisanzwe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko tunarebana n'andi makuru bifitanye isano. Yego. Turibanda ku ngingo z'ingenzi zigera kuri esheshatu aho tureba imirwano ikomeye iri kuba kano kanya cyangwa muri aya masaha muri kibabi na kinigi muri Masisi. Ubwo tunarebe n'imirwano yiriwe ku manywa, na turibuze kureba kandi ku ngabo nshyashya z'abarundi zikuzanwa inyabibwe muri Kivu y'Amajyepfo muri Karehe. M23 kandi nanone yaciye amarenga yuko ishobora kubohoza umujyi wa Goma vuba aha. Ikindi kandi igoma umutekano ukomeje kuzamba, ndetse abamotari bahawe nyirantarengwa y'amasaha. Kisekedi yavuze ku isanganya ryo muri gereza ya Makara nyuma y'igihe kinini, cyangwa se ibyavuye muri iyo gereza cyangwa yabishwe muri iyo gereza batavugwaho rumwe bitewe n'abo leta itangaza, imiryango mpuzamahanga igatangaza, abandi n'imiryango yigenga. Ndetse kandi turibuze kureba abayobozi ba FDLR n'aba FRN nk'imitwe ibiri irwanywa u Rwanda baherutse kwakirwa mu Burundi bagakorana inama n'abayobozi cyangwa abategetsi b'u Burundi. Bwana Sentama, ngira ngo aya makuru niyo tugiye kugarukaho, ariko tugiye guhera muri Masisi nk'uko nari mbivuze mu mirwano ya Kibabi na Kinigi muri Masisi, aho n'ubu kano kanya muri aya masaha bishobora kuba rukiri kwambikana. Nibyo koko bwana umushakamba, hariya muri Masisi Kibabi na Kinigi ubwo ni hafi ya Rubaya, ariko ni agana hirya ni ukuvuga iyo uva i Goma werekeza Rubaya, aho ugera mbere ni Rubaya aza kugera Kinigi iri ku ruhande, noneho Kibabi ikaba hirya cyane, niyiheruka hirya iyo uyirenze wambuka umugezi wa Nyabarongo, umugezi wambuka werekeza ahitwa i Gatoyi, ahantu hari amashyamba cyane ataraturwa cyane. Aha rero niho imirwano yabereye, aba imirwano ikaze, kandi no mu kanya tuje mu byo imirwano ari ikirimo, ariko ikigaragara hari isoko y'amakuru imaze kumbwira ko FRDC n'abo bafatanya bari batangiye guhunga yambuka umugezi wa Nyabarongo werekeza i Gatoyi, ni ukuvuga bahungaga agace ka Kibabi. Yego. Kuba bahunga agace ka Kibabi ni ukuvuga ko bakubiswe. Bakubiswe, birumvikana ntawahunga atakubiswe. Babonye ko barushijwe imbaraga noneho batangira guhunga. Bahunga rero bambuka umugezi wa Nyabarongo. Yego. Rero bawerekeza muri Gatoyi. Aho bita Nyamabosi. Yego. Ariko kandi hari n'indi mirwano ngira ngo yenda ushobora kuba utarayimenya. Yego. Hari imirwano yabereye Rubero. Rubero habereye imirwano. Rubero habereye imirwano muri kariya gace kegera Kikuvu. Mu kanya narimo nkurikira amakuru mbona hashobora kuba hari koronere wa FRDC wishwe, akaba yapfanye n'abandi basirikare yari ayoboye batari bake hariya muri kariya gace kegera Kikuvu. Uwo akaba ari koronere Ndoro Zolo wa FRDC, akaba yapfanye n'abandi basirikare batari bake ayoboye. Ndabwo mu buryo burambuye mu makuru butaha dushobora kubagezaho ibirambuye bijyanye n'iyi mirwano, haba hariya Rubero hafi ya za Kikuvu, ni mu nkengero za Kikuvu, noneho ni byavuye mu ntambara, byangijwe n'intambara, mu ntambara yabereye muri yego. Kuri ubutaha rero dushobora kubabwira tuti genda hatakajwe
ibingana gutya ibingana gutya, ariko FRDC n'aba mbere babo bari bamaze gutsindwa. Yego. Ngira ngo ni imirwano nk'iyo yo muri Masisi, urumva ko n'ubundi bacyashaka kototera sa Rubaya, n'ubwo nyine byananiranye. Gusa nanone uyu munsi mu bice bya Rucuro havuzwe imirwano mu bice bitandukanye za byo muri lokalite, ubwo ndavuga ko ari Rucuro, ariko mu bice bya Bukombo. Bukombo urabizi ni nini, Bukombo buriya na gace bariya abantu twagiye tubavuga bariya na ba FDLR bagiye basigaramo hariya hagati. Yego. Bona hari abayikuraga n'imyenda bakihisha mu baturage n'imbunda bakazitaba bakazihisha mu bundi buryo, basigaramo hariya hagati. Iyo babonye rero bari kure y'ibirindiro bya AFCM 23 icyo bakora batangira kugira ngo rero icyabaye cyo abantu bita imirwano nuko icyabayeho nuko batangiye kwambura abaturage M23 AFC yahise basanda iratabara gutabara abaturage. Ariko ntabwo ari imirwano twakwita imirwano, kuko ni abantu baheze hagati babandi tujya twibaza uburyo bazavamo. Hari hariya muri Bwito, muri kariya gace ka Bwito babamo hagati. Rero ahangaha batangiye gukwirakwiza ibihuha, bahinduye uburyo bw'imirwanire, basigaye bakwirakwiza ibihuha, ugasanga kare bahoze bavuga ngo Gicanga yafashwe. Ibintu byabo birahari rwose, uvuga ko Gicanga yafashwe. Nazibonye nzibonye ngira amatsiko, hari abantu nzi muri Gicanga nahamagara imwe yemwe njyewe yanyihereye igisubizo, haje ndebe niba nyibona hafi. Yarambwira ati nta mirwano muri Gicanga, nta mirwano rwose, nta mirwano muri Gicanga, niko yambwiye. Nanjye ndumva amajwi mperuka y'umuntu w'Igicanga yagize ati Gicanga turamutse neza, turi amahoro, gusa ngo Bukombo niho hari kumvikana amasasu, ariko Gicanga wari amahoro. Urumva ko nawe yasubizaga wamubwiraga ati ko turi kumva ngo Gicanga yafashwe. Ngo Gicanga yafashwe rwose, ibintu byantangaje. Kuri social media barayishoboye, bari abavandimwe bo muri Kongo, abakongomani cyane. Uwo muntu yadusubije ati yatubwiye mu rurimi rw'Igifaransa, Gicanga est dans la quiétude, urubuga Gicanga iri mu mutuzo, le combat sont dans le groupement de Bukombo, imirwano no kubera muri groupement ya Bukombo nk'uko wari umaze kubivuga. Yego. Sur la colline appelée kukanyura amagori, ubwo bariho barwanirana basigayemo hagati kugasozi kitwa akanyura amagori. Akanyura amagori arambwira ati moje kono tredye mu miriri ahantu mazi neza, ya ini kande disanse gera gusa Gicanga, ikuma kukanyura amagori yerekeza Gicanga hari urugendo ari intera ndende cyane. Yego. Ubona rero ko uburyo batangije intambara yo magambo yo mu binyamakuru za propaganda kugira ngo bateshe umutwe FCM 23 ngo bahafashe, ariko twe bahafashe batugeze baharwana. Ni nka kwa kundi Patrick Mweya yavuze ngo bafashe Vicumbi, bafata Rwindi n'ahandi. Ni bene ibyo rwose, ngira ngo ni ibisanzwe ko yubo nta gishya. Nabo barimo barwaniramo hagati ni bamwe bahezemo hagati ingabo za M23, bamwe bamanitse byose ndetse ni kuri bibiri na Masisi na
na Rutshuru yego baramanuka bagera Gashuga baramanuka bagera za Karende banyuze mu rundi ruhande bumvise barwana ibura bari bameze nk'ababazingiye hagati barimo hagati barimo hagati batanyeganyeza ngo bumve uko babona inzira ibavanamo ubundi ntabwo bari mutanganye birumvikana nubwo bavuga ngo bafashe rero bafashe ntaho baba bafashe gutekereza itabadaseka yego. Reka tugere muri Karehe Nyabibwe aho ingabo z'u Burundi zasutswe ku bwinshi. Nyabibwe rero haravugwa ingabo z'u Burundi nyinshi nyinshi cyane nyinshi pe. Ingabo rero zikaba zije hariya kugira ngo zije kugira ngo barimo kwitegura imirwano imirwano ishobora kwerekeza mu bice bibiri ariko igamije gufungura uriya muhanda werekeza Kivu y'Amajyepfo. Uyu muhanda wa Sake Bweramana Sake Bweramana bakomeza Nova za Karungu Nyabibwe yego manuka muri Karehe yose ukafata itwa za Kabare muri teritwari ya Kabare kumvikana genda kugera i Bukavu yego bariya nicyo bagambiriye ngo bafungure hariya kandi bafunguye hariya ni ukuvuga habaho guhuza ingabo z'Igihugu y'Amajyepfo ziri muri Goma mu mujyi wa Goma ngira ngo byabatwara imbaraga badatekereza sinzi n'izo mbaraga niyo bazibona ntabwo bamwe ko bazabishobora bizabagora nk'abahera kuri zero aho bahagaze wenda uretse kiriya gice cya Karehe ahandi ni uguhagarara mu mazi yego mu mazi amazi ubona M23 AFC iba iri hejuru y'ayo mazi imisozi imisozi yitegeye amazi ubwo rero ntabwo bizaborohera bikomeye aya Nyabibwe rero bashobora kurwana bamwe baje bya Karungu bamanuka mu kumanuka rero bakamanuka Karungu baza za berekeza za Minesari bagacira ahitwa za Nyamasasa za Kire ibyo ngibyo bakaza bahuza n'abo mu Musare ariko uburetse twakwiteza bariya baramutse barwanye yego kuza ko nabigena bashobora kugaba ibitero hariya mu Musake wenda bagambiriye ko bahuriramo hagati n'abariya baturutse Nyabibwe ariko bizabagora mu by'ukuri kuko M23 yabatanze imisozi iri hejuru rero sitarategi ntabwo bazabona banyura abandi rero bashobora kurwana berekeza muri Karehe bamanuka banyuze za Numbi ibyo bice bya Numbi kugenda kumanuka kugera hari abumvise za Rumbiki yego bakamisha muri ibyo bice ho bamwe bashobora kuganisha ariko buriya urebye se ntubu yarigiye njya mbona Abarundi yewe na FARDC bajya bagira ngo M23 hari yarahindutse ntabwo ikiri ya yindi yabakubise imbere hari igihe baterera rimwe nkakura wumva muri rugero abandi bakarwana simashisi noneho bakibaza ko hari ntangabo zihasigaye yego zikora uburinzi gusa abandi babajyanye aho ngaho hari mu rwanda gutanga gutera ingabo mu bitugu bagenzi babo bariyo noneho iyo babikoze babigerageje gutera basanga bibeshye kuko bahita bakubitwa inshuro aha rero nibyo bya bindi twavuze mu cyumweru gishize ko hari ahantu hari imirwano mu by'ukuri hari umwuka w'intambara cyane hari gututumba intambara ikomeye cyane pe byiza cyane reka dukomeze tujya no ku yindi ngingo ku ngingo y'uko M23 aciye amarenga y'ukubohoza Goma vuba ni amakuru yashyizwe hanze na M23 nk'ibisanzwe
uyu munsi ku itariki ya 11 z'ukwa 2024 umutwe w'Emuventura waciye amarenga yuko waba wifuza gufata umujyi wa Goma mu rwego rwo guhagarika ubwicanyi bumaze igihe burangwamo. Abatuye uyu mujyi ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyaruguru bamaze igihe bamagana ubwicanyi bukorerwamo, ndetse abawutuye kuva mu kwezi gushize bakunze kwigaragambya bwamagana. Kuri uyu wa gatatu uyu mujyi nanone wongeye kugaragaramo ubwicanyi ubwo umurwanyi wa Wazalendo ifatanya na leta yitabaje ngo leta yitabaje ngo ifashe guhangana na Emuventura yarasaga mu cyico umunyeshuri wo mu ishuri rya Institut Mugala. Uyu munyeshuri yarasiwe ahitwa Munigi, agace k'umujyi wa Goma gaherereye muri teritwari ya Nyiragongo. Amakuru avuga ko yarashwe biturutse ku Bazalendo babiri barimo bashwana, umwe ashatse kurasa undi birangira isasu rifashe uriya munyeshuri. Umuvugizi w'ishami rya politike y'umutwe we Emuventura Lawrence Kanyuka ubwo yavugaga kuri ubu bwicanyi yavuze ko bibabaje kubona abanyekongo bicirwa igoma buri munsi. Yakomeje agira ati imitwe yitwara gisirikare y'ubutegetsi bwa Kinshasa cyane Mai Mai na Wazalendo ntikiri kunyurwa no kwicira abaturage mu mujyi no mu nkambi z'abavuye mu byabo, ahubwo yatangiye gutera abanyeshuri mu mashuri yabo. Bijyanye n'uburemere bw'ubwicanyi bukomeje gukorerwa igoma, Bwana Kanyuka yaciye amarenga yuko Emuventura yabiteganya gutera Goma mu rwego rwo kubuhagarika. Ati ni ngombwa kandi birihutirwa guhagarika aya makuba abaturage ba Goma bamaze imyaka irenga ibiri bibasirwa nayo. Goma imaze igihe yarahindutse indiri yihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa, by'umwihariko imitwe yitwaje intwaro ya Mai Mai, Wazalendo, FDLR, SADC n'indi ya SADC itandukanye, aho ibintu bikomeje kuba bibi cyane mu mujyi wa Goma. Ngira ngo mu by'ukuri nubwo Lawrence Kanyuka yabiciyeho amarenga, igihe kirageze ku mboni z'umunyamakuru, igihe kirageze ko Emuventura yatabara Goma. Nibyo urabivuga, ariko dusubiye inyuma gato, hari ibintu bibiri twakongeraho ku byo wari umaze kuvuga. Ikigaragaza ari amarenga, mbere na mbere hari itangazo ryasohotse ejo ku itariki 10. Iri tangazo rya AFPM 23 ryashyizweho umukono n'umuvugizi wayo mu rwego rwa politiki, Kamarade Lawrence Kanyuka. Yego. Byavugaga ko harimo interuro ivuga ko birambiranye ziriya mbunda zivugira hariya zikomeza gutera abaturage baje b'inzirakarengane bagakomeza kubica. Hari aho bavuga bati dushaka kujya gucecekesha ziriya mbunda tukazigezayo tukazishyira ahantu zitazashobora kongera kurasa abaturage cyangwa kwakwangiza imitungo yabo nk'amazu n'amatungo. Bwana Mushakamba, rero iyo nteruro icyo isobanuye? Yego. Isobanuye ko aho twari tumenyereye AFCM 23 yacungaga, sobanuye ko aho hagarukiraga hashobora kwinjirayo kugira ngo za mbunda zigizwe kure. Zigizwa kure rero buriya uzasanga n'intera bariho aho uva uzana Goma ishobora kuzagabanuka, ndetse no mu bindi bice biturukamo imbunda za FARDC, Abarundi, Abasankuru bwose, ibyo bice byose bashobora kwigizwayo, ibyo bice bigafata. Cyane ko baba bashubije cyangwa basubije inzozi za benshi. Cyane, icyo kintu rero tukitege ko icyo kintu gishobora gukora no kuri Goma. Ikindi nongeraho, wari uvuze uriya mwana w'umunyeshuri. Yego. Wazalendo icyabayeho ni iki? Icyabayeho ni uko umwe yajyanye umugore w'umuyobozi we mu kabare, aza gukodesha icyumba bajya kuryamana,
ariko undi yari yaramuketse byabaye hari za Kanyarucinya mu nkengero z'umujyi wa Goma hafi aho yego ariko naho ni mu mujyi birumvikana na aho umujyi ugarukira noneho rero aza kubimenya amusangayo basangayo n'umugore we naho ze numva amubwira ngo bwana mushakamba hariya bagira umuco wo gukwa ihene yego ninaze numva amubwira mu rurimi rw'igiswahili ihene zose namutanzeho urazinsubiza uyu munsi ni ukuvuga ihene yakoye kuko hari abagira umuco wo gukwa ihene yaba ari ya video wanyoherereje niriya video inabagira amasasu avuze wabonye ko bari bicaye ahantu mu hari igitanda hari uburiri n'umugore afite n'umwana noneho ibintu biteye umwana w'umuterefone iruhande bagiye mu byabo n'uriya musirikare ni umusirikare muto yari yazikanye umugore wa koroneri umuyobora ubwo rero nibwo barashe haza ku amasasu aza gufata umwana w'umunyeshuri w'inzirakarengane hariya n'umuyobozi w'ikigo arimo abisobanura sinzi niba iyo video wayibonye nayibonye na Lawrence Kanyuka yashyize kuri Twitter yego ikibabaje nagira ngo nsobanure uriya mwana barashe yego ikibabaje wenda uriya bamurashe batabishaka amasasu aramufata nabyo si byiza ntawabishima nuko hari n'abandi barasa babigambiriye yegura mu mugoroba w'ejo wabonye umuhungu w'umusore wicururizaga amayinite hariya mu mujyi wa Goma yego bari bambuye baranamurasa hari n'abandi rero benshi rero bya bindi bikomeza kuzamura umutekano muke mu mujyi wa Goma ugasanga Goma ntitekanye kandi kibabaje nubwo idatekanye niko gace karimo ingabo nyinshi niko gace karimo uruhuri rw'ingabo kuko harimo abasirikare batari hasi y'ibihumbi 50 cyane rwose ibyo uvuga ni ukuri reka twihanganishe abaturage bo mu mujyi wa Goma kuko birababaje gusa kigaragara ni uko Mventura yiteguye kubatabara kandi bihangane bategereze bihanganye igihe kizagera batabarwe kandi batabarwe mu buryo bwa kinyamwuga ku buryo nta muturage uzahohoterwa nibyo koko barababaye abaturage barababaye reka twizere ko baza gutabarwa vuba ahangaha bakabona ibitotsi nabo bakajya baryama bagasinzira bakitira n'imirimo yabo nta kindi kibabangamiye Tshisekedi yavuze kera kaba yavuze kuri buriya bwicanyi yavuze kuri ubu bwicanyi ariko ikintu kibabaje ntabwo yigeze ahumuriza cyangwa atanga ihumure cyangwa pole ku bantu bafite imiryango ifite ababo bari mu mwiragereza ndetse bapfuye abapfushije ababo rero nibyo yatangaje ubwo yaganiraga na mu nama n'abaminisitiri ariko we yivugiye cyayabaye yagaragaje yabaye nk'ushinja nk'ugira abashinja biriya byabaye ko haba hari ababiri inyuma cyane abamurwanya cyangwa se ngo bashaka guhungabanya umutekano w'iki gihugu ibi Tshisekedi yabigaragaje mu nama y'abaminisitiri idasanzwe ubwo yaganiraga ubwo baganiraga ku mfungwa 131 zapfiriye muri iyi gereza mu rukerera rwa tariki ya kabiri Nzeri ariko kwezi kwa 2024 nk'uko ibiro bya minisitiri w'intebe bisobanura perezida Tshisekedi yasabye igisirikare igipolisi n'abashinzwe amagereza kwifatanya mu gukumira ibindi bikorwa byo gutoroka uyu mukuru w'igihugu yasabye kandi ko mu gihe iperereza ryazaba rirangiye abo byazagaragara ko bagize uruhare mu mugambi wo gutoroka gereza ya Makara baba ari abarimo imbere ndetse n'abari hanze yayo bazafatirwa ibihano ngira ngo ni ijambo Tshisekedi yarakwiye gutangaza
ariko nanone yarakwiye kubanza nibura kwihanganisha abasigaye cyangwa abo mu miryango y'abishwe n'ubu bwicanyi. Ariko ibiro bya minisitiri byakomeje bigira biti ngo Kisekedi adakuyemo ko ukuboko k'umukara kw'abashaka gusubiza inyuma ibyagezweho na guverinoma gushoboka, ashingiye kuri indi gerageza ryateguwe muri Bunia tariki ya 7/2024. Perezida wa Repubulika yasabye igisirikare cyacu, ubwo ni cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'inzego z'umutekano kuba maso. Urumva yahise abihuza noneho n'ibyabereye hano muri Bunia, muri Bunia ndumva ari muri Ituri, maze wumve kurumva ibi bintu niba bitarapanzwe nuko Kisekedi atabiha agaciro. Nibyo koko Mushakamba, ariko se ubundi Mushakamba wamenye ko ejo bundi bongeye bakabara? Barongeye Musibe, ejo barongeye muri Makara barabara saa kumi n'umunani. Byabayeho Musibe ejo. Niyo mpamvu bahise bavuga ngo hari abiyongereye. Hapfuye 11 barongeye barabarasa. Ntabwo byavuzwe cyane. Byabayeho y'abantu ntabwo byavuzwe cyane byo muri Kongo. Biriya rero arabivuga, ariko wa mugani nadakuramo kariya akaboko k'umukara, aho k'umukara ni ukuvuga akaboko kihishe, ikibazo kabana kandi niko kaba gakomeye muri ibyo bikorwa, kaba arakisaragakuramo niwe urakikuriramo. Bizi uko abigenza, niba azakarabivu akateza, niba azakagenza sindizi, ariko kariya akaboko katavuyemo n'ubundi bizongera. Uko mpamya ko nubwo yavuze biriya bwa buzima bubi bwari muri iriya gereza buracyahari, yego cyahindutse. Niba barabonye igisubizo cyo kugira ngo habemo abafite umubare ujyanye no kuba ari ukujya babica, ariko nacyo ntabwo byabaye. Ariko ubundi nta cyahindutse hariya, ntacyo kandi wabonye ko wa muyobozi wa mwahoze ari umuyobozi w'iriya gereza wahungiye mu Bubiligi arabashinja, aravuga ati bashatse kunyica kandi nanjye ibyo bansabye gukora narabikoze. Bari bansabye guca amashanyarazi banakora ibyabo hatabona ndabikora, barangije bibananiye barasa abantu bateshuka gukora ibyo bari bagiye gukora, ntawamenye ibyo ari byo. Ariko urumva rero ko amakuru yabo ajya hanze aragaragara, yaba ibya Bunia hose biba byoroshye, hose abantu barapfa bwana Mushakamba, birumvikana. Nzi rero icyo baza gukora, buriya Kisekedi akwiriye kwivuguruza akaba yaha abantu, baba bari hanze, baba bari mu magereza, abantu bose umukongomani wese akamuha umutekano ujyanye n'uburenganzira. Ngira ngo amazi yarenze inkombe, buriya ngo ishira umurozi akakumaraho urubyaro, bikururiye FDL reka bumve icyo bikururiye. Reka tubitege amaso buriya, kandi FDL ntisiba kubikora. Ngira ngo byarabaye, bisa n'ibyabereye rimwe na bimwe byabereye za Kaniro, yego hamwe batwikaga amazu batwikaga benshi, byanavuzwe kwa Kisekedi ahapfuye abantu benshi ntabwo babagaragaza, ahubwo bagaragaza abo bahinze, yego niba ari bo muto. Reka tugane ku musozo noneho turebe iby'abayobozi ba FDLR na FLN nk'imitwe ibiri irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda baherutse kujya mu Burundi. Ni byatangajwe n'ikinyamakuru Africa Intelligence, ikinyamakuru kizwi ko gitangaza inkuru zicukumbuye cyane zibanga, cyanditse ko uyu muhuro w'abahagarariye iyi mitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda n'u Burundi wabereye hafi umupaka w'iki gihugu cy'u Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa ngo nta byinshi iki kinyamakuru cyatangaje byavuye mu biganiro by'impande zombi. Gusa nk'ibisanzwe u Burundi bwakiriye intumwa ziriya mitwe yombi, mu gihe u Rwanda rusanzwe rushinja u Burundi kuba ruhuriye nayo mu mugambi n'iyo mitwe mu mugambi wo kuruhungabanyiriza umutekano, cyane ko na Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi ubwo yari i Kinshasa
muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabyivugiye we ubwe avuga ko ngo ubutegetsi bw'u Rwanda biteguye gufasha ababurwanya baka Burundi bukabafasha ngo bagakuraho Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Urumva ko ntabwo byaba ari gishya kuba aba FDLR n'aba FLN bahuriye cyangwa bagiye Burundi guhura n'ubutegetsi bwawo. Ntibitunguranye kuko kiriya gihe uruvuze yabikoze yicaye iruhande rw'ibendera ry'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Yego. Arabivuga ariko wenda ikindi twakongeraho kuri ibyo yavuze ni uko ntabwo abivuga gusa bishyira no mu bikorwa kuko icyagaragaye amakuru tugenda dukurikirana tubona nuko abantu nka buriya witwa Mbitse mu nda yego Jire Murumba abantu nka Jire Murumba buriya ngo bashoye imari i Bujumbura bashobora kuba bubaka y'amazu bashora imari ntabwo ari bonyine hari n'amakuru twagiye tubona ko uriya perezida w'u Burundi yego Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye yagiye atumira abantu bazwiho ubutagondwa bazwiho ingengabitekerezo ya jenoside. Binavugwa ko na General Omega yatumiwe i Burundi akajyayo. Ntabwo ari uriya gusa hari n'abandi ngira ngo wabonye igihe ari icyesha se ukuntu yifotoza n'uwitwa Seninga Robert. Seninga Robert ni umunyamasisi avuka no muri biriya bice biriya byarwaniwemo uyu munsi hari yerekeza Kinigi Kibabi hirya hariya. Yego. Uriya Seninga Robert akaba yari umuyobozi w'inteko ishinga amategeko yo ku rwego rw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru akaba rero kiriya gihe nawe yari yatumiwe Kinshasa akaba yarahuye na perezida w'u Burundi icyo gihe nawe ashobora kuba burya ngo yaramutumiye akajya i Bujumbura nawe kandi nta kindi baganira ni ibyo ngibyo. Gusa ashobora kuba yaratumiwe na witwa Justin Ndayishimiye arikuranwa akaba yari umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ariko akaba avuka muri Nkokwe. Nkokwe ni hirya hafi nyine hegeranye na za Kibabi yego arwaniye uyu akaba akenshi bamwitaga Cordo wabonaga hari amakuru yajyaga asohoka bavuga ngo nawe mu gisenge kidasakaye bakitaga igisenge kidasakaye ariko bo bakita ngo ni igisenge noneho bakasohora amakuru atandukanye ntabwo bamuhamagaraga mu izina rye ahubwo bamwitaga Cordo ni imbyine ni uguhina ubundi ni coordinateur umuhuzabikorwa urabona bavuga ngo Cordo rero bavugaga n'uriya bariya bose rero akaba yaragiye abatumira kugira ngo bajye kuganira nawe baganire nawe hariya kandi ibyo baganira kenshi ni ukugira ngo bashyireho ngo ni banturande ni akarere nyine kagenzurwa gategekwa n'abaganga. Yego nibyo ngibyo agenda bashakira kandi ngira ngo wabonye n'abitwa ba majyambere nabo yarabatumiye bagiyeho mu kiyaga rwose basi hari n'abandi benshi ngira ngo na nuriya Rusesabagina yari yafashwe ajyayo. Yego koko ubundi aramujyanagayo nta bitandukaniye n'iyabariya ibintu bimwe byabajyanagayo biriya rero arimo arabikora ni nayo mpamvu kugira ngo baba bafite gahunda yo kugira ngo bigarurire Kongo bayiyobore bafate Burundi babuyobore bafate u Rwanda baruyobore ngo bafate na Uganda bayiyobore akarere kose kugira ngo niyo ntego yabo noneho ngo kakaba akarere kabo.
ubunda kuko bamwe bageraga aho bakabavamo bagenzi babo. Hari amakuru yigeze gucicikana yasohowe n'uwitwa Sendugu Museveni yego muri Pareko. Museveni yavuka muri kiriya gice hariya barwaniye, iyo ukomeje ukagenda ugera ahitwa ku Cyugi nibwo ugenda werekeza kuri wa mugezi navugaga, bambuka bajya bajya i Gatonzi. Yego yari ikibazo Sendugu Museveni yabonye hariya avuka. Ariko hari amakuru yigeze gusohora avuga ko bafitanye gahunda n'u Burundi na Tshisekedi kuzigarurira aka karere ngo bakirukanamo umuntu uwo bita ngo ni umuhima, bakaba aribo bakayobora yemwe no kugeza ku Burundi, kugeza kuri Uganda. Ngira ngo bizabagora. Nk'aya makuru kandi agaragaza ko bya biganiro biba biri kubera Rwanda n'ahandi, yaba ibihuza u Rwanda n'u Burundi n'ibihuza u Rwanda na Kongo, bigaragaza ko hari ibihugu bifitemo ubucyajya biri kubyitabira ku rwego rwo kugira ngo birangize umuhango. Ahubwo hari n'ibitabyitabira bigeze urukundo rusesenguzi bw'umuntu umwe. Yego umuntu umwe yavuze ati kugira ngo biganiro kubijyamo utashizemo n'u Burundi kuko bufite uruhare rukomeye mu kugera mu burasirazuba bwa Kongo, byaba ari ukwibeshya byazagenda. Ahubwo biriya biganiro bisubira inyuma kongera bigatangira bundi bushya bashyiramo ibihugu nka biriya by'u Burundi. Rero urumva Sesenguzi yavuga ko ikintu yavuze ni ikintu cyumvikana, niba u Burundi burwana hariya bweruye yego kohereza yo batayo bukohereza indi bukohereza indi batazi kabazinga, hakaba hari umusirikare ushinzwe gukurikirana ibikorwa by'ingabo z'u Burundi muri Congo, kumva kuba u Burundi butinjizwa muri biriya biganiro yego ntabwo, cyangwa no mu myanzuro isohoka nta kisobanuro cy'u Burundi. Mwanzuro ndabona u Burundi usohoka hariya genda bavuge bati twabwiyana. Yego niba babwiyana muri bwa buryo bwa kisobanuro akora ibintu yihuse cyangwa gushyikirana atagaragara ari inyuma y'amarito genda ibyo byo byakumvikana, ariko mpamya ko u Burundi nk'igihugu cyinjiye mu mirwano kandi kirwana bigeze hariya, wabonye ko hasigaye hari no mu ngabo zirinda perezida Tshisekedi hasigaye habamo Abarundi, ntabwo baburamo kuko bafite ukuntu bahuza. Yego navuga ngo basangira abarinzi. Ubwo rero nka biriya bidakemutse Abarundi batagiyemo nabo bagira uruhare mu biganiro, noneho babagaragarize ko barimo bateranya abavandimwe. Ntabwo ngira ngo biriya bintu byazagorana cyane ko hari n'ingabo zabwo zafashwe nyinshi barazihakana, baravuga bati abo muri FNL niba ari FNL nabo muri Red Tabara, yego ntabwo ari Abarundi boherejwe na Leta, nabo muri Red Tabara kandi zikaba zigifungiwe hariya ibunagana. Bumva ko byanze bikunze u Burundi bukwiriye kwinjira muri biriya biganiro cyangwa bukinjizwamo kugira ngo yenda hagaragazwe uruhare rwabwo kuko burenyegeza noneho imirwano ni nko kongera amavuta mu muriro, cyane ko nanibaza ko bariya abantu kuko bariya abantu bariya Abarundi bafashwe ku rugamba bariya bo bazagaruka iwabo bate bazasubizwa uburenganzira bwabo ni ikibazo gisaba ko benshi bashyikirana uretse ko babikora bihishe. Yemwe na Afurika y'Epfo ibihugu byose bishobora kuba byarafatiwe ingabo, nge mbona ari imishyikirano yafata akarere kose. Byiza cyane, reka dusoreze n'amakuru yacu ahangaha. Ndagushimiye cyane kuri uyu mwanya waduhaye tugakorana amakuru ari buce kuri radio na televiziyo Nuru ya Mashariki ndetse n'Umuco Wacu TV. Bwana Senama, ndagushimiye cyane ndetse nshimiye n'abadukurikiye bose.
murakoze cyane, umugoroba mwiza kandi umugoroba mwiza ku bakunzi bacu. Yego kuri twese. Yego.